sinzi imyaka ufite. Birashoboka ko hari amateka menshi wagiye wumva nyura mu matwi yawe, rimwe na rimwe ntusobanukirwe ibyayo neza, rimwe wenda ukagira uti barabeshya. Amateka atuye mu gihugu cyacu ni menshi, kandi buramwe yose afite igisobanuro. Nta kintu cyabaye mu gihugu cyacu cyapfuye kubaho. Wigeze wumva ibyurushya umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakubitiye umuzungu muri hoteli Foko? Ubundi byasaga nk'ikizira guhangana n'umuzungu benshi babonaga mu shusho y'Imana. Mbega yari nka Nyagasani, uretse Rukara rwa Bishingwe. Intana batatu wari warigeze kubikora ahangana Padiri Rupiyasi, nawe bikaza kumugwa nabi. Ariko ubundi mu Rwanda rwo hambere byari sakirirego guhangara umuzungu. Ese kuki Rudahigwa yakubise urushyi uyu muzungu? Ingaruka zakurikiyeho ese ni izihe? Ese Rudahigwa yaguye i Bujumbura bivugwa ko azize uburwayi, abandi bakavuga yuko yaba yarateye urushinge rw'ingusho? Byaba ari cyo yazize? Nguhaye ikaze uyu munsi muri gahunda ibyashwe tubategurira, gahunda igamije gucukumbura amateka yaranze igihugu cyacu. Nitwa Prudence Nsengumukiza. Ushobora kuba utaragira mu mujyi wa Huye, aha ni mu cyahoze ari Butare. Aha niho haherereye Hotel Foko, ni mu murenge wa Ngoma mu karere ka Huye. Mu bihe byo hambere yafatwa nk'igitangaza ku Banyarwanda, nta mwirabura wari wemereye kuyikandagizamo ibirenge bye, habaga n'ibyapa bibuza abirabura kuyinjiramo. Abagize imbere y'aho u Rwanda ruboneye ubwigenge bemeza ko ari inyubako y'amateka, kuko yabereyemo ivanguraruhu ryakorerwaga abirabura hagati y'igihumbi 1940 n'igihumbi 1955. Iyi hoteli mu gihe cyayo wayiha inyenyeri eshanu, niyo yari ikomeye mu mujyi wa Butare. Niho abazungu babaga bari mu Rwanda ndetse no mu gihugu cy'u Burundi bazaga kwiyakirira. Dr Venant Ntabumvura akaba yari n'umunyeshuri wa mbere wiyandikishije mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda ubwo yatangiraga mu gihumbi 1933. Ni umwe mu bari bazi amateka cyane, dore kamwe yanayabayemo. Mu kiganiro yigeze kugirana n'igihe, Dr Ntabumvura yavuze ko muri Hotel Foko nta mbwa yari yemerewe kwinjizwamo ndetse ko nta n'umwirabura wari wemerewe kuyinjiramo. Ntabumvura yavuze ko muri Hotel Foko byari bigoye kuhagera uri umwirabura, kuko mbere y'uko winjiramo wahuraga n'icyapa cyanditseho amagambo manini cyane y'Igifaransa agira ati entrée interdit aux noirs et chiens, bisobanuye ngo ahabujwe kwinjira imbwa n'abirabura. Icyo gihe u Rwanda n'ibindi bihugu byari ku ngoyi y'ubukoloni bw'abanyaburayi. Muri icyo gihe abanyarwanda bari barabyakiriye, bumvaga ko ari ahantu hagenewe abazungu gusa, kuko hari mu gihe cy'ubukoloni kandi byari bigoye ko umwirabura ahabwa agaciro. Wowe uri kumva ibyashwe kuri uyu munsi, ndabizi wasanga warigeze kwiyakirira muri Hotel Foko, ukanywera agacupa ndetse ukiyongeza kandi ukahabyinira ugahimbarwa ukizihirwa n'inshuti zawe. Burya mu gihe 1940 kugeza igihe 1955 abanyarwanda n'abandi birabura bahanyuraga babona ari ahantu hagenewe abazungu, babonaga ari nk'iburayi. Umuzungu wafatwaga nk'ikitabashwa muri icyo gihe, akaba nk'imana Nyagasani ku bantu benshi bamubonaga, ndetse hari n'abumvaga yuko afite ubudapfa. Byagenze gute ngo akubitwe urushyi mu nsina z'amatwi? Mu gihumbi 1955 ubwo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yarakubutse Burundi, yageze kuri Hotel Foko ashaka kuharuhukira ngo ahafatire ifunguro n'ibinyobwa aharuhukira amavunane yaravanye i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi. Bivugwa ko Rudahigwa yari azi amakuru y'uko abirabura basuzugurwa bikomeye cyane bagahezwa kwinjira muri iyi hoteli. Ubwo yaravuye i Bujumbura yarahageze ashaka kuharuhukira gato, nibwo we nabo bari kumwe babonye aya magambo avuga ngo entrée interdit aux noirs et chiens. Umwami yahise arakara bituma yinjirana ingufu zidasanzwe. Ngo ubwo yinjiraga hari umusore w'umuzungu, yewe ngo ushobora kuba yari yarateruye ibyuma arikije ya koko. Uyu musore ngo yababujije kwinjira, Rudahigwa bibonye abibona nk'agasuzuguro k'agasomborotso mu gihugu cye, guhezwa mu gihugu cye n'abavuye ishyanga, ngo ntiyabyumvaga na gato. Rudahigwa nawe wari umunyembaraga, dore ko yari muremure cyane, aho bivugwa ko yapimaga metero zirenga ebyiri agapima n'ibiro birenga ijana. Yarakoze imyitozo myinshi mu itorero, dore ko yavutse mu gihe cyiza. Igihe mu Rwanda haratangiye kuba itorero ryatozaga abana imikino itandukanye nko kumasha, guhiga n'ibindi. Abashyenga ndetse bo bakavuga yuko ubwo yabaga agiye kuragira yateshaga inyamaswa z'inkazi nk'ingwe n'intare zabaga zije mu mukumbi w'iwabo. Rudahigwa wari ufite imbaraga yaragize ati reka nkwereke uko intama zambarwa, n'ubundi guhiga ubutwari muratabarana. Iki gihe ngo yarizibukiye akubita urushyi umuzungu,
ibishashi bimuzenga mu maso. Umuzunga burahakwirwa yabonye ko ntacyo ari gukora ngo akomeze kurwana. Yarushwaga imbaraga cyane na Rudahigwa, maze niko kubareka barinjira. Kigiye ngo abari kumwe na Rudahigwa barimo n'abamurindiraga umutekano. Bakimara kwinjira basanze abazungu bicaye banywa inzoga banywa n'itabi. Bari bishimye ngo bahimbawe cyane. Bakimara kumubona ngo baratunguwe, bibazaga umwirabura utinyutse kubavogera. Bamureba ariko bakabona ni umuntu udasanzwe, bakabona ni n'umuntu muremure cyane. Yategetse ko buri wese agomba kwinjira muri foko, nta vangura ribayeho. Kuko ngo aya magambo yo kugereranya abirabura n'imbwa yaramubabaje cyane, bituma abwira abarinzi be gukubita abazungu bashakaga kubasuzugura. Kuko umwe ruvuye bukuru wari utangiye gukwira hose, ariko abazungu bahisemo gucisha make, cyane ko babonaga yuko abirabura barakaye cyane kandi batabarusha ingufu. Muri gahunda y'ibyahishwe utigeze umenya cyangwa wamenye wenyine, twababwira kandi ko nubwo umwami yatanze uburenganzira, abanyarwanda ngo batinye kwinjiramo, ngo ni bake cyane babyitabiriye kubera impamvu zitandukanye zirimo amikoro no kuba hari bamwe mu birabura bari bacyumva yuko kwinjiramo bidashoboka. Kuva ubwo umwami Rudahigwa muri hoteli Foko i Butare mu majyepfo y'u Rwanda yatangiye kujya hakirira inama z'abashefu n'abasushefu icyo gihe. Ariko abanyarwanda batangiye kuyijyamo ku bwinshi mu 1962, igihugu kimaze kubona ubwigenge. Kugeza magingo aya, imbere y'iyi hoteli Foko yari yafunzwe mu minsi ishize ngo ivugururwe. Ariko ntibibe, hari ibyapa byanditseho amwe mu mateka yayo, aho bagaragaza ko yigeze kuba icumi ry'umwami w'igihugu cy'u Bubiligi n'umugore we ubwo bari bari mu ruzinduko muri za koloni zabo u Burundi n'u Rwanda. Amateka akigaragara imbere y'iyi hoteli agaragaza ko yitiriwe nyirayo witwaga Foko, ariko ntibagaragaza umwaka nyirizina yubatswemo. Nubwo bikekwa ko yubatswe hagati y'1930 n'1935. Mutara wa gatatu Rudahigwa yaciye ubuhake bw'abazungu, ivangura bakoreraga abanyarwanda ritangira kugabanuka, ndetse abirabura nabo batangira no kwisanzura ku bazungu, kugira naho bagiye bababenguka. Nyuma haza no kuvuka abana benshi bavutse ku bazungu n'abirabura. Aya mateka ariko tuzanagaruka tukayafatira umwanya wayo neza, tukayacukumbura neza, ngo abazungu bagize aho babifata nk'ipfunwe kubyarana n'abirabura, ngo byasaga nk'ipfunwe ku bazungu. Niko guca iteka mu gihugu cy'u Bubiligi ko umuzungu wabyaye umwana wese ahandi agomba kumuzana mu gihugu cy'u Bubiligi. Abametisi bose bari baravutse ku bazungu b'Ababiligi, baracyoye bajyanwa mu gihugu cy'u Bubiligi, bajyanwa kurererwa mu gihugu cy'u Bubiligi. Kandi benshi muri bo ngo byari kizira kikazirizwa kumenya ababyeyi babo. Aya mateka n'ubu benshi baracyanenga ku gihugu cy'u Bubiligi ko kimye uburenganzira abana bavutse ku bazungu. Abana babavutseho nabo bashaje intimbi bashengura umutima kuko batigeze bamenya agakuru k'ababyeyi babo bagiye bababyara. Mutara wa gatatu Rudahigwa wagerageje kurwanya ivangura abazungu bakoreraga abirabura, yaje kugwa i Bujumbura aratanga. Gusa benshi itanga rye bakomeje kuryibazaho, hakaba hari n'abagiye barisanisha n'urupfu rwe rutasobanutse n'ubu rutaranasobanuka neza. Rudahigwa wari warimye ingoma tariki ya 16 Gushyingo 1931 asimbuye Semusinga wari umaze gucibwa n'abazungu mu gihugu, akamenesherezwa i Moba muri Kivu y'Amajyepfo, yaguye i Bujumbura. Tariki 25 Nyakanga 1959 yari afite imyaka 47 y'amavuko. Igihugu cyacuze umuborogo kubera ko Rudahigwa bamufataga nk'umuntu w'intwari cyane utaripfana imbere y'abazungu bifuzaga kwigarurira igihugu cy'u Rwanda. Tugarutse ku rupfu rwa Rudahigwa, yaguye i Bujumbura nyuma y'urupfu rutunguranye rwabaye ubwo yari yitabiriye inama yahuzaga Ababiligi na koloni y'u Rwanda n'u Burundi. Iyi nama yari yatumijwe na Musenyeri André Perraudin. Urupfu rwa Rudahigwa amakuru aruvugwaho ni menshi cyane. Hari amakuru avuga yuko yaba yaranyonzwe n'abazungu kuko yapfuye ubwo yari yagiye kureba uwari umuganga we w'umuzungu. Kuba urupfu rwe rufitanye isano n'urushyi yakubitiye umuzungu muri hoteli Foko ntabwo twabyemeza neza, ariko umuntu ntiyabura kuvuga ko abazungu baba baramurwaye inzika. Bivugwa ko abazungu bifuzaga kwimakaza politiki yo guca mu bice abanyarwanda ngo babone uko babigarurira, ngo babonaga Rudahigwa rero atazabemerera kwi politiki yimakazwa mu gihugu. Babonaga itazashinga imizi na gato bakurikira ibyo yakoreye muri hoteli Foko. Ngo bigiriye inama yo kwikiza Rudahigwa hakiri kare cyane kuko ngo bitari kuborohera neza. Ibindi bivugwa ku rupfu rwe bivugwa ko ngo yaba yarageze i Bujumbura akanywa agasinda, akaza kwicwa n'inzoga nyinshi kuko ngo yagiraga ikibazo cy'umutwe. Iba ariko n'ibivugwa n'abazungu ngo baba bashaka kuyobya uburari no gusiribanganya ibimenyetso ku rupfu rwa Rudahigwa. Umwe mu bagendanaga na Rudahigwa we ngo yavuze yuko Rudahigwa icyo gihe ngo yari ameze neza,
ngo yaramaze iminsi akina tennis, umukino yakundaga cyane gukina. Bimwe yamenya kuri Mutara wa gatatu Rudahigwa wakubitiye urushyi umuzungu muri Hotel Foco, bigaca ivangura abazungu bakoreraga abirabura. Nuko yari yarashakanye na Nyiramakomari mu 1933. Gusa hari byinshi byagiye bivugwa bitari byo. Tugira ngo tuguhishurire nabyo bimenye muri gahunda y'ibyashwe kuri uyu munsi. Ibivugwa yuko Rudahigwa yatandukanye na Nyiramakomari kubera kutabyara ntabwo ari byo. Mu byahishwe utamenye kuri Rudahigwa, nubwo bivugwa ko atabyaraga ntabwo ari byo. Amateka avuga ko yabyaranye na Nyiramakomari umwana umwe w'umukobwa witwaga Gasibirege wapfuye akiri uruhinja. Nyiramakomari ngo yanakuyemo inda za Rudahigwa nyinshi kubw'ibyago. Rudahigwa ntiyabashije kugira umwana mu buzima. Ubwo yashakanaga na Rosalie Gicanda, Ababiligi banyuze ku muganga we bica intanga ze kuva ubwo ntiyongeye kugira urubyaro. Ari nayo ntandaro y'amateka y'ibinyoma ajya avuga ko Rudahigwa atigeze abyara. Ibi tubikesha igitabo Intwari z'Imbanza zubatse Rugamye Igitinyiro n'ikindi kitwa Imizi y'u Rwanda, byombi bya Nsanzabera Jean de Dieu. Mutara wa gatatu Rudahigwa we n'umufasha we Rosalie Gicanda ntibagize amahirwe yo kugira umwana mu buzima. Rosalie Gicanda wari warashakanye na Rudahigwa 1942 nyuma yo gutandukana na Nyiramakomari, yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Aya ni amateka menshi ku byahishwe ku rushyi Rudahigwa yakubise umuzungu muri Hotel Foco. Nibyo twakubwiragaho kuri uyu munsi. Iyi ni gahunda ibyahishwe ibagezaho bimwe mu bihishwe mu bamutazi mu mateka yaranze u Rwanda rwacu. Ndabizi ukunda ibiganiro byacu, ntugende udakanze subscribe maze gahunda y'ibyahishwe igeze kuri iyi channel igusesekareho kuri telefone yawe cyangwa computer yawe aho uri hose ku isi. Turabashimira cyane umusanzu muduha. Nitwa Prudence Nsengumukiza.